ubirasa kumbisunika byose bikagiye mu nda bisunikisha isengesho nako byagenda kandi uraza kudusengera abisabaga konje nge nsengera imana gusa nge nsengera imana gusa nta gusengera abande nakareka nabo bazirwaneho n'abantu wese suri umuntu nabo zirwaneho arutaje mu kibiriti cye ibyo mushaka kuvuga nyine ushaka kubyivugira cyangwa bikina abantu bakabibona none karani we arashaka kuvugisha igipo urumva ko ni ibintu bitandukanye kandi n'iyo nawe yaza akavuga ntuzaba ntibaza bakavuga byose bintwarikiza bituma icyo mbona ntakibona kunywa inzoga ikintu cya mbere ukuramo upfa nabi upfuguye muri rigori yunywa inzoga uri umuntu w'umugabo wubatse wibagirwa umuryango wawe kereka yunywa gakeye mu rugero kakane ko kumanura ibiryo genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu w'umugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire ndagushimiye wowe ubasha kureba ibiganiro byacu munsi ku munsi nitwa Sam Gakire ndi kumwe na Jerry abantu bose bari mu Rwanda n'abari hanze y'u Rwanda mwese abantu bamaze kwinjira muri rwa rugendo rwacu ndabasuhuje cyane ni muri urugendo online TV talent detection cyangwa se impano nshya uyu muntu muri kureba hano abantu bamaze iminsi babona bakurikira kuri social media zitandukanye amaze iminsi agaragara bavuga ati umuvandimwe wa Rusine murumuna wa Rusine kanyota nanabwira Rusine ngo konksi kuko nabonye abonye akazi hirya y'ubukomedie agiye nawe yinjiye umwuga wo kuvuga n'ubundi mu buryo bw'itangazamakuru kuri radio nshya Power FM ya Uncle Austin nabonye yamutangaje nk'umunyamakuru mushyashya ugiye gutangirana na nyine na radio ya Uncle Austin ashinze vuba ni ibintu byiza cyane uyu ni umuvandimwe rero Mbata nawe muramuzi navuga ngo ni cyamamare cyangwa se ninaribonye mu biro bijyanye na comedy hari uburyo mubizi rero tujya duhuza abantu n'abandi tugafata wa muntu buri mushya tukamuhuza ni cyamamare cyangwa se uvuga ati heshe umugisha impano cya twakiriye bimeze bite mugabo none ndabona ka gakote kawe n'akagofero wabitaye naje mu boko uramfatiranye naje mu boko uwo mubi uvuga ngo n'uwiki No, I'm here. Ukaba uruwa hehe babuwe yanduwe kabuka yako ako Rusine nawe niwo munda yako niwo tuziranye cyane kuvagira kushesha turongera n'ubushinza hari pe yako mwaramubuze twanamubuze ese uba wanyweye ibiki mwanyweye inzoga yako kandi muzijyana no mu rusengero aho usengera aha birumvikana n'ejo ubwo wabura kudasoma inzoga kandi n'abandi bari gusoma ibiri ubugomba nawe kujisoma yaho batakomera ibibazo bikomeye cyane imungu zaza inyota ntifitiye gusa abandi baba baturimi abanyoye nk'ikiringiti abanyoye umusemburo ubanyoye ikisha Chikoza ngore y'umunsi kabisa ngore y'umunsi aho nguko ndaba barakaye abaje barakaye tuzabakorana bikunde aho barakaye ibintu byahinduye isura by the way yaba inzobe mbere byari igikara muhungu nyinshi turimo babu muzi mu dukomedi twabambere twabanje hari twajya gukora akanyoherereza no kuri TV nkakishaho ariko ntabwo nzi ko afite impano yingiye y'ubusinzi kuburyo umuntu asinda rwose akibagirwa n'amazina ye ubona uzabishobora ahubwo nicwanje uranyibukije ntabibagiweho harya nicwanje ntabikubwiye wowe
I'm a baboon in the forest. I can't. Byanshangara bati noneho umunyamakuru wari uyoboye moderateur w'ikiganiro aravuga ngo avuga izina rya avuga ni ry'umukobwa bakoranaga avuga ni rya Rusine sinabyitaho cyane kuko uko avuga mu businzi yasinze nuko avuga ari soba biratandukanye ntago nigeze mbimenya ndabimenye nyuma umusanga usinduka tubwire bimeze bite ni poweri Nero amuje ni cyamamare hahiye koko. Ariko nawe ubu ngubu biri mu nzira. Ubu uri cyamama. Ndacyamama. Uri cyamama. Ejo bundi ndaje mbi cyamamare. Ubu ndacyari cyamama. Ubu ndi igikomangoma bizagera aho mba umwami. Umwami. Ibindi bitangira gake gake musa. Gake gake. Bakure ka dusubire inyuma gato turebe wasoje kwiga amashuri yawe cyangwa urashyara mu nyeshuri. Nashoje atandatu ya mbere abanza. Kubera ubushobozi butagenze neza avuga ati kambireke manze noneho ndwanize impano zanjye nzigezeyo zizatuma mbasha kwiga neza fresh kandi koko bigiye kuza ndi kubibona nago navanga kuri uru rugendo nabonye umuntu tujyana mu ishuri nkahita nkuraho umusatsi cyangwa wanze kwiga cyane nk'utagira ubwenge barambwiye ngo ubwawe babwiye wabutaye uri mu ndege No, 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 no.
akiga cyane nk'abatagira ubwenge. Babure ka dusubira inyuma muri uru rugendo rwawe, bya byose abantu bafite impano nziko nanje ndi mu bantu wajya wohereza gutu video twawe. Nuko buryo inkoni hirigiye. Hari je wabuvuga ngo gakire yaranyirengagije ariko inkoni iki cyari cyagiye kugira ngo wiceye hano. Ndi mu bantu waje tu video twa nkuko n'undi ari n'umuntu wanyereje tu video to twinshi tutari twakorana ikiganiro. Baba bahari. Hagabara kuvuga ko mba nirengagije ko hari impano ariko ntabwo nanone abantu bakizamuka mufite ikintu mugoranamo wakumva ngo kuberako nandikiye gakire ntidukorane bwa mbere ukabugiye wenda ugakoranire n'ugahita umenyekana wajya rakorana ukavuga ngo hari bene banyu banyerengagije bakumye ikiganiro nakumye ikiganiro harya mbere sha mbere amatama kimeze ngo ariko none dore ikintu sha kugira uzajya ugenda umvuga bivugire hano nakumye ikiganiro bivugire wanjye takinye masi ariko ndakana keza noshe urakimaye mbere uzanarebe reka dusubira inyuma ku bantu bose bagende bafite amazina uzasanga Afrika agatunda usha gusanga arafite indirimbo 10 zirawo nta nimwe twamenye zazindi yumva n'abapampe be uzagirute uzarebe Rusine mbere yuko azana ino system uzi ibintu yari yarakoze mani yarihirinze nge nakubwira kuri Jacques za Rusine nk'umuntu uzizi Rusine yaje muri mu gihe comedy night ntuzaramaze kuvamo ruturamaze kuvamo icyo gihe Joshua yarakirimo icyo gihe Joshua yarakirimo none bari bati gutegura bari bari gutegura hari ntuza ni festival zari zitegura gutegura ukarebyire nge rero mba muri RCC kitwa RCC Rwanda Comedy Club niyo ikuriye mu banyakomedia mu Rwanda bose bari abaci wacu nkaba secretary general nk'umuyobozi rero iyo batanga event cyangwa panga ikintu kihuye na comedy kiri muri domaine yacu ngomba kuba mpari nka kimenyeshwa tukagiha n'umukono kikagenda urumva ntago wakora ikintu abayobozi bawe batabizi none biba ngombwa ko iyo festival nsabwa kujya gufasha abandi gutoza abana batishyashya bakize kugira ngo baze berekane komedi Rusine yari muri abo ngabo n'abazi ubi n'abandi bose bari bari muri abo ngabo n'abandi bana bose benshi bagiye batandukanye abantu ba Merci bandi bose bari barimo aho ngabo ariko noneho cyenda babona baritoza barakora ko Rusine yari mubi uburi utagira ngo no kuri stand up comedy ari mubi cyane yarafite ama jokes aryoshye cyane arifite joke yigeze gukora yisanduku ngo umuntu agiye kwipima isanduku ntabwo njye nkibuka neza ukuntu akavuga ariko karanyishye cyane icyo gihe twakoze iyo ntuzaduhera muri top chief baragezaga bakajya kuri stage bagapafuminga nkatwe nk'abakuru babo nyine tukaba turi aho ngaho twabaherekeje kugira ngo bapafuminge ariko buriya Rusine ntabwo mpamya ko uba ari bwakoze ibirenze cyane kuko na mbere yararenze ahubwo amugana inkoni ahubwo nuvuga ngo igihe cy'umuntu kubona umugati wo kurya ewa ntibyarigorana wangu n'uyu mupeti uyu nguyu uyu yanyohereje video ndarambirwa akarizo mfunga singenge nyine akarizo nkata nkakisha kuri televiziyo nkaba wabibonye ati nayibonye eje kangigize ngo n'uzindi ndakubekera agashako ndana producing mo n'amafaranga nanjye nayo mfite abatare n'umeze wayishira inzira aga promotion agashaka ko umukorana na production byose singuyise ndamubekera musa ako nago yancaga intege yacitse intege ngo ndi hafi kubona amafaranga ndi hafi we humura we ndaje dukore nabi dukore yacitse intege oya ntago nacika intege nshaka kugeraho ngera ari nayo mpamvu ngiye nzasimbuka nkagera n'ahandi ntago nacika intege niki wishimira ibyo ari byo byose kimaze kugerwaho mu mwuga wawe kuba abantu byibuze banze araho nambuka akavuga ati muri umuntu Rusine twakubonye agarara uduhe peace ibyo byonyine bitabingaragaza ko banfitiye urukundo n'ibindi nzakora nzabazanira bazabikunda yari abantu wenda bari kuvuga ngo uyu mwana kubera iki atashatse ibye akinjirira kuri Rusine nawe ubona ari mu nzira yo kubaka izina rye nawe rega ntaharagera ari kwiyubaka none se reka mbabwira abo bantu babivuga iyo ushaka kurira
ukoresheje umugozi ntago wasimbuka ufata kunuza ku gasenkenge wapi ureba igikuta nicyo ufataho kugira ngo kubuze ko gikomeye ubundi ukurira nange Rusine namuririyeho kandi dore nageze ntabwo arareactinga Rusine oya abwo arambira ati courage mu ngo wange turavugana cyane tu byatara ni nawe umuntu umbwira ati ntuzacika intege inshuro nyinshi hano mu Rwanda nziko iyo umuntu afite byagiye bibaho nanabifitiye nagihamya hari n'abana nagenza na muziko nzanza n'impano umwana yari yabaririmba nka runaka yabyumva akavuga ati ankwiye ku isahani agaheta ashaka ukuntu abizimya ntibibe kuko hari n'abana benshi nagenza na baririmba nk'abantu nka namuhamagara tukavugana n'uwo muntu hamugani wabonye akantu nakoreje kuri WhatsApp ati nakabonye ti wawe ni byiza warese tugahura n'uyu mwana ko biri bugaragara neza mu Banyarwanda basukana mu hakuraje k'ibyakora ati nzakubwira ariko mu bantu bo hafi uwo muntu bakambwira ati hungisha uwo mwana ahubwo batamugirira nabi mukure mu nzira atazagongwa n'umunyonzi kandi imanuka y'umunyonzi nta muntu ugiyikira ariko nanone nk'uko bivuze hari ikibazo tujya tugira hano mu Rwanda turacyafite akabazo gatoya ariko si hano gusa ariko nahandi turacyafite ariko nkeka kare hano turacyafite ikibazo cyo kumva ko abahanzi bashaka kuba icumi gusa kandi abahanzi baramutse babaye 50 nibwo twagira umusaruro nibwo twaba productive haracyari cya kintu cyuko ngenda byibuka neza pe nimba mu kiganiro cyanjye cyangiye nkora cya comedy muri aba ba comedy bose bari hano uwakubaka atagiciyemo yatera urutoki nta n'umwe utaragiciyemo inkunga zo bugomba kuzitanga kuko impamvu ngiye navuga ati byanga byakundi ngiye niyambere pelike yagera kavati nusha kumbwira nawe uze mbikwambike nahoze wiyerekane abantu bakunda ibyawe ubwo turatubaye abakomedie bangahe babiri ejo hakaza undi nawe akaza agacaho akazamuka akagenda akazamuka bityo bituma iyo niyo ndi muri hari ikintu gikorwa cyaduhuje nk'abanyarwenya bamfata nka papa njyewe nigeze nanabona abantu bavuga ngo gorizo kuvije uriya patience karani ati gorizo kuvije mbata none n'igipope cy'inti kinavuga gorizo iravuga ati mbata none bye none birarangiye none sasa urakigusetsa karanaza ndiriya gorizo bwa mbere twe turantu hitwa muri je karandana mane butwicaye nige muntu wa mbere yagishije inama iyo yagiraga ikibazo n'ubu n'inshuti yanjye no muri groupe y'ubukwe ndimo umve ko nungo ni umuntu we wa hafi cyane abantu kuba bafata ibintu hanze twe ntago ariko babimeze nge ndi umuntu ufungutse mutwe ndabizi neza ko karane azanye igipope kikavuga nge kukivugisha igipope se byananira ariko gahunda zanye nagari zo kuvugisha igipope ibyo nshaka kuvuga nyine nshaka kubyivugira cyangwa bikina abantu bakabibona none karane we arashaka kuvugisha igipope urumva ko ni ibintu bibiri bitandukanye kandi n'iyo nawe yaza akavuga ntibaza bakavuga byose bintwara ikize bituma icyo mbona ntakibona ahubwo duhyigikira abangaba bazamuke kugira ngo buriya uyu nguye yazamuka buriya bari kuzamura ngewe buriya bazamuka ariko azamura ngewe kubera ko azamuka bamufata nk'icyamamare ariko bakibuka ko ndi mukuru we ubwo urumva mba ndi mukuru we ubwo mba ngera hejuru cyane kurutaho so tugize amahirwe bakazamuka ntabwo twicara ku rwego rwiza tukabate babana reka tubategumire igitaramo ubashyire abaza baperforming nk'umuyumbi ijana hasigare 500 yatware babu ntabwo uraba utangira kubona abantu ba appreciatinga ibyo ukora bavuga ati twagukinisha muri filime yacu nyuma yuko utangiye kugaragara mu businzi butari bwiza ariko abantu anyway munsi y'imyaka 18 inzoga ntago ari nziza cyane ufite ingahe 20 ejo bundi mu kwa kane kuri 16 anniversaire yangira abaye imyaka 20 ntanirangamuntu kugira ngo mubyemere neza ntanirangamuntu oya nari fotoje ariko ntandangamuntu iraza ariko izaba yaraje to byanga bikunze ndayifite oya veni ndayifite veni ugavutse ryari 2002 wavutse ari sangahe navutse ari sangahe ndabyibuka neza tuza mama yaramaje kunywa sikoro wabanje iki ndi kuza kuko naje nihuta nabanje ikirenge banje amaguru nabanje ikirenge niyo mpamvu naje nihuta
Aje ni hoto. Sinzi ikintu yari yanywe ariko ndakeka. Ni inzoga ndabyibuka ni nayo inzoga nanywereye bwa nyuma mu nda ya mama. Yari yanyweye igipende shane mukaba. Ubwo ni igipende niyo mama. Naje mbanguka byatari. Ariko nahise Ariko nubuka yamubeke abajyarwa. Ariko score yari yarize amashuri anga. Icya gihe score yari taragera mu Rwanda. Nano banywaga mitsingi na primus abaga ari abantu bize baminuje abandi banywaga ikigage imisururu mitoboro n'ibindi nk'ibyo ngibyo niyo mpamvu ngira ngo naje nihukanka nago nayinyweye iyo nzoga icyo gihe nahise mbanze kirengeza babu turebe impamvu wahisemo kuza muri systeme ya comedy ariko nanone ubugahitamo bya mbere navuga ngo abantu baba comedy bagira systeme nyinshi arya avuga ataka ntikariye ukazana kandi nako ntikariye ukazana kandi ako kubise bwa nyuma wabona kariye ugafatiraho abwo utangiye gukora iyi systeme yo gukina comedy iri mu buryo bw'ubusinze ubona biratanga iyi message birafasha cy'abantu kuko ibintu byose dukora nubwo ari comedy tuba tugira abantu baseka ariko inside message ikintu kirimo mu businze ngira n'abantu banywa inzoga kunywa inzoga ikintu cy'amero kuramo upfa na gupfuguye muri rigori yunywa inzoga uri umuntu w'umugabo ubatse wibagirwa umuryango wawe kireka yunywa gakeye mu rugero kakane ko kumanura ibiryo ntabwo tangiye kugira abanzi benshi wa cyane utakwinyuramo ukaza kugarura ku kantu kwinyuramo ibintu byakugiraho ingaruka ugasanga tutarayirangira yanga kuko ikigaragara cy'abanywi ni benshi kuko na padira nywa divayi ubwo urumva kandi abantu barakomeye benshi baramwe ariko iyo urengereye ugwa muri ruhuru urasengeye ngo benshi urumva mu bintu byose ugomba gukora ugomba gucunga ako kantu ati mu rugo nyine byaje kurangira se batabimenye ko utari wasinze cyangwa warabibibwiriye ko wari muzima narabibibwiriye bategereje ko nyine nza guzanzamuka nyuma ndagenda ahubwo nigera mu nkono njya kwirira baza basanga nyine ibiryo babimaze nyuma ndababwira ati nyine ari yane nabuze ukuntu ninjira mu rugo nabonaga muranyica kandi nagiye kotsa runonko mamayi kirakijumba kimeze kuriya cyo muri ra runonko cyo kwa karakorosi shaye wana na agatamiye numva ni sawa yene ndazibagirwa tu arambwira ati genda niko wabaye okay nuko bimeze cyane mbata wenda turi kugana ku musozi w'ikiganiro cyacu ariko nanone nawe nta wakiringagiza ko mu buryo bwa comedy umazemo igihe kinini cyane ufite nawe uburyo wayinjiyemo cyangwa se akantu kabigukoreye mu buzima bwawe nimba ukibuka ukavuga ataka kantu niki yo kugira ngo ninjire mu bintu bya comedy hambira twinshi ariko arako nibuka kamwe ka kamfatishijemo nkavuga ati mfashemo direct kuburyo nabakumvishije bose bahise bavuga ati uyu mutipe arabaje ubwo nari ndi muri Yego TV muri Yego TV nkora n'umuntu witwa Bergine Yego TV ahubwo bayisenye nange ngiye gutangira ikiganiro muri Dunda ubwo harimo ikiganiro harimo ibiganiro bya ba Kejon n'abandi n'aba diplomate benshi ariya kanyombya na kanyombya arahari kanyombya ntago arahari kanyombya ari muri Strade noneho nkora cyakigano nkakiriya cyane nyine gisanga noneho nza gukora akantu kuri Bizimana Bergine bamutumye kujya gushaka gutara inkuru aza nta mashusho azanye noneho ndavuga ati ngiye kugukorera inkuru kandi bari bamuhaye na transport yayiriye arahinguka nta mashusho azanye nagiye gukora inkuru kandi iyo ngiyo uhite unagenda na reporting natangira ndavuga ati ubwo twagiraga murenge w'amageragere twasanze umwana yaguye muri wese tubaje ku mwana yaguye muri wese batubwira ko umwana yaguye muri wese tubaza ubuyobozi bw'akagari batwereka umwana yaguye muri wese tubajije polisi batubwira ko umwana yaguye muri wese Bizimana Bergine Yego TV muri wese urumva icyagisekeje nuwo ngo yari potinzi inkuru yose kuko iyo ugiye gusinya nuwo ngo Sam Gakire urugendo TV rusororo noneho kubera gucanganyikirwa ngo Bizimana Bergine Yego TV muri wese nawe urumva yaguye muri wese ariko kandi karabimwereye cyane baragakata abantu baragasharinga benshi kagena kabikora bityo no ku kazi bakakamuzerereza bihita bigenda
birankorera cyane muri komedi umuntu kurusha ubwa agutwara abafana Babisaba kubimbwa kubimbwa ubu murizo ngiye ndi bibwana byazo zindi zo mbwa nkuru ahubwo urabona buri no minsi leta kugenda ivangura ibintu ikabishyira ku murongo hari ministeri za ziyongere kuzari zihari na ministeri y'umutekano y'ubumwe n'ubwiyongere ziko ntabwo ari hari none sasa ejo bundi ba inama y'abaministeri yateranye basanga ministeri y'abasirikare n'amazi kuba benshi bayita miniskwini buriyo buwe na shadipu ni wiyoboye none ho barongera baraterana barareba basanga bitimbwe mu Rwanda maze kuba myinshi hari nabantu bimbwa none ko leta cyitegeko ryo kuri imbwa ko nabantu bimbwa twari kuzabarya aho ati ho sasa aho ati ariko ngo mu video ngo kwari ya muri twaduhana ngo bazima abantu babamere tu brushete na mire nabi ari kizashidukuriye mbono cya babu urumva Tuga dutatu naryo. Ko kana wajeje bana gari sawa. Ngo aje aravuga ngo aje aramubwira ati ko nago hayimbwa yangi ikaba yashize. Nunyishure. Ko tama faranga. Bari bari kujaza brunette zose bagwaza. Urumva? None ejo bundi rero inama yongera guterana nanone bwa gatatu ari nabwo baturekuraga ngo tusubire mu kabari no kunywa kabyeri baravuga ati sasa izizo zizabaho zite batora bashyira ministeri y'imitimbwe yitwa minitimbwe iyi minitimbwe rero ubwo urumva mu minsi itanu nange barayimenye nyobore minisitiri ugiye kuziyobora kuyobora imitimbwe mu Rwanda by'imitimbwe uyu ni imbwa ikuriye izi umuyobozi wawe wizimbwa umuyobozi wazo ariko muri komedi niko tugenda mategeko atugenga twese twemera kuba ibihomora turi ibiwu reka dusoze turasoza n'ubundi wowe wongera usinde yibutsa abantu bari Onyori sinde ho gatoya mbata uragira dusoreze ku nama wa muhanga murumuna wawe nk'umwana ukinjira muri kariyeri byose wambwiye ko nawe yigeze akunyuzaho utuntu twe ni byiza cyane noneho ubu murahuye gira advice umuha muri uru rugendo ari gutangira ya gira advice namuha ni ukudacika intege kuko ibintu byose dukora ni uguhataho ukora utazi icyo uzabonejo wabibona utabibona cya mbere cy'Imana iraryana Imana iryana nk'igisebe kisebe none cyamenetse mu munyu iyi impano ifitira gupushinga ushaka no kuvanga ukagiye cyangwa ngo n'amaguru utazi impamvu ugezeye rero icyo na ikindi none namujyaho inama hari abantu babona impano yakuze aho kugira ngo bakurane nayo ahubwo bakajya kurya impano ntabwo impano bayirya ahubwo bakurana nayo bakayikuza ubutaragere iyo ugera kandi nanone ukiga kumenya neza abari inyuma yawe nabo ko bakeneye kuza nanone ukiga kumenya neza ko nubwo wagira impano ijana ku ijana utararuta ababyeyi bawe ugomba kubaha impanuro z'ababyeyi ndumva ari ibyo ngibyo ibindi abandi bazagira bamwongereho ubifashe ute ibyo bintu akubwiye mbashakiye kubisubiyemo urabyibagiwe jamye wayirwa no kurikwema ariko icyo nimbukamo arambwiye ngo nzapfe ntibazamamba ngo nimpfa ngo ntibazamambe uko yakonandagaye nkagenda nkabimusiga wimbwa ubu tuvugana me sinzabone ahubwo ndiho nshungira niba ndi wowe ndacyariho kameraman uri kumbona cyangwa uri kumbona ikibuno nshyiramo n'umutwe arambwiye ngo umutwe niwe wari kubona reka nshyiremo amaguru shyana wayabonye umusinzi umanika amaguru yo byakomera ya maneka yo banje kugukopa ariko nibutse nanone munyamunya nk'umuntu ushaka kunyara reka dusoze ikiganiro nibutse hari akavido minutse kubona ka Rusine ejo bundi ahamagara mugisha mwata ariko mugi ni gute ufotora umuntu w'amafade wareba mukasa binyende ngo rukweruka mu birunga ukora mu mutwe w'inyende yafashe kamera we nti akajya afotora ibintu ntibijyemo none yareba akabona amafoto yari asanzwemo kandi amaze gufotora fanda akabona harimo inkende ni gute wafotora umwafanda ukabona mu inkende atigaze wari ufite iyi kamera ejo ati ni gute wafotora umuntu w'umwafanda nk'uyu ukabona mu mutwe w'inkende
I'm a big fan of that boy. Now what I see, nishuti yanje narabimubwiye burangiye biri mu bintu nsenge njye ndeba cyane ko nkunda creativity nyine yasizemo baba bafite we na combination ye narufite namusenga namusenga my brother my bro ubaho ahuri urabizi tu ubikora neza ariko watangiye kuzaninda eh ni when I'm before no sine mu gishwa y'umute aratwite rushina aratwite imugishwa y'umute ndi kubihamya neza niba ya no gupima zasangari ariko bu kibazo bazabyara amavite ngaho sezera kubara makambanje mbaye nimero kirazira kugenda nabaye nimero nk'ubu ngo hano harabakira bagiye guhita bamagara ngo dukorane amafilime ushaka no kugira ikindi kintu yambwiye igitekerezo runaka 0 7 14 17 Again, Garuchi, okay, I'm just a Murido Dan. I can see Muke Rodan, Mujeva Gay, and the Gushira Maga Fregache, Zoka and Gumunani, Chuminakane, Chuminakari, and we got tender to Mega Tandat. Amazina and Mukundo, Mirania. Muje wanje mwiza nkunda imuno muri mobile roman wananjira uko ambwira ati reka nkwereke wa mwana we mbwawe oya mureme agafana reka mbashimire cyane mwakoze imana ibarinde imana ikomeze kuba mugisha ariko nanone ibyo twavuze byose abantu badukurikiye abanywa inzoga mumwe mu rugero kandi munsi imyaka 18 kirazira abana tungana kirazira abana tungana kirazira mu gihagarara ariko abana tunga ahubwo abana musigaye muri ibiki kunasanze abana benshi tungana koko abana dusigaye tungana kirazira kunywa inzoga ahubwo mugiye munywa ibikoma byinshi kibazo muri kunsumba sha niyo kereka hari umuntu ashatse ukuntu yajya basunika mukanga gukura ese ngiye ko nanze gukura bakamutega kunyara kakanya reka mbashimire cyane murakoze imana barinde baho umugisha cyane mumwe mu rugero banywa inzoga batazinywa kandi mukomeze gukirizwa uyu murimo wa Yesu genda samuratsinze icyo ngukundiye urumuntu umugabo ugenda rwiza kandi urugendo ruhire.